uwitwa Fata Kumavuta akaba ari no muvugizi cyangwa se uri umwe mu bagize komite nyobozi cyangwa se umwe mu bayobozi ba ekipe ya Gorilla Football Club igiye gucakirana mu kanya gato yana ekipe ya Rayon Sport yatangaje amagambo akomeye turayafite hano turayabakinira mu nkuru hagati turayabakinira rwose muze kuba muyumva yatangaje amagambo aremereye ndetse arimo ubutumwa Fata Kumavuta yifatiye mu Gahanga ekipe ya Rayon Sport ngo ije gukuraho igisebo batewe na Gorilla Football Club muri championnat isize cyangwa se muri sezo isize ya 2022-2023 atangaje amagambo ndetse akomeretsa bareyo muri make Rayon Sport iraza mu kibuga ari nk'intare yakomeretse iraza yisasire Rayon Sport ubundi dutegereze tariki 12 z'ukwezi kwa munane izi yorose APR Football Club ese koko niko biri nyemerera tuze kwinjirana muri iyi nkuru mu buryo burambuye twumva aya majwi yafata Kumavuta gusa nimba ari ubwa mbere udukurikiye wibuke urebe munsi ya video ukande kuri subscribe ndetse ukande share like ndetse utubwire no muri comment kuba wumvise ibiganiro byacu ndetse n'inkuru tugenda tubagezaho umunsi kuwundi ndetse zigerageje gutunganywa ubuhanga ndetse rwose na hari hantu azajya gukura amakuru yize kandi update zose tugenda tubahereza umunsi kuwundi dore ko ariyo ntego cyangwa se ariwo muvuno wacu nka Verite TV ni amakuru rero arimo aravugwa kuri uyu mukino uribuze kuba ku isaha ya saa 12 kuri Kigali Pele Stadium aho ekipe ya Rayon Sport iraza kuba yakiye ekipe ya Gorilla rero Fata Kumavuta yatangaje aya magambo muri ubu buryo ukomeza kwereka bareyo amakosa bakoze mu migurire cyane ariko mbere ko twinjira muri aya makosa reka tubanze dusubire kuri bya biryo Akseli yatinye kuvuga cyane ko no mu mazina yanjye harimo n'ibiryo no muri special suspend yo parfois avec son yo blanche rege Rwatubyaye ubona ko icyo cyakora yiriraga kabisa cyamugaragaje kikamushyira kuri iriya revo umureti yimubyibuhire suspend siri parfois ni omurete special suspend yo parfois avec son yo blanche tekereza umureti bashyiramo ibitunguru by'umwe turashaka kurangiza uyu mwaka icyo kibazo turangizanyije nacyo Rayon Sport turayifata tuyiza City Tower tugeze hejuru turamanura ibitego bitatu no hasi ngo pa kuriza umuntu City Tower hejuru wagiye ukarikura no hasi ngo pa ibitego bitatu ni ibitego bitatu kuri kimwe ikibabaje kuri uwo munsi nibwo Rayon Sport yavuye muri kuruse y'igikombe cya shampiyona cy'umwaka ushize kandi bari baje hano bateguje abantu nena bateguje umunyamakuru umwe yanshyize ku ruhande ukomeye cyane mu mikino arambwira ati Fata Kumavuta bura no guvugira Gorilla njye ndeba kubona nkaho uvuga utabizi cyangwa se abuvugira utabaza ati baranabareyo gutsinda Rayon ntibishoboka noneho Rayon Sport ishaka igikombe so ibyo byararangiye byaragaciyemo plan rero ni ugukomeza gutsinda Rayon turashaka gutsinda Rayon kuri iyi match ya gicuti amahirwe fixtures zasohotse Rayon Sport tuzakina kuri June ya kabiri tariki 27 niba nibeshye ni ukuvuga turashaka gutsinda Rayon mu gihe kitageze no ku minsi 30 kayitsindamo inshuro ebyiri Fata Kumavuta Rayon Sport wayitsinda kabiri wikurikiranye turayitsinda kuri match ya gicuti uyu munsi wa 12 kuri Kigali Pele Stadium twongere tuyitsinde ejo bundi championnat atangiye kuri June ya kabiri iyo ni inyota dufite muri Gorilla Gorilla mwiteguye gute twabonye musinyisha abanyamahanga namwe benshi kandi bakomeye benshi biganjemo mu Burundi n'umwaka w'imikino mwiteguye gute nubwo mujye gukina umukino wanyu ugifite wa mbere navuga ko mu myaka tumaze muri championnat cyiciro cya mbere uyu mwaka nibwo twatangiye neza kandi dutangirira igihe pe
niba mubyibuka amakipe yatangiye pre-season kare yatangije imyitozo kare gorilla turi ku isonga dufite abakinnyi bagera kuri bane twavanye I Burundi hari uwitwa Rodi Mavugo uyu ngo ni murumuna wa Cedric Mavugo waciye muri Rayon Sports ahubwo uyu ni Cedric Mavugo Cedric Mavugo murumuna wa Rodi Marigreke afite ibibazo muri famille yaturushya ubu ngo bari Burundi ntagaza kugaragara kuri uyu mukino ariko mu bandi barundi twaguza arimo uwitwa Jimmy yari kapiteni wa Rukinzo ngira ngo mwabonye igitego yatsinze mu mukino ya Apko hano I Kigali ari kubera hara kuri Kigali Pele hanyuma dufitemo n'uwitwa Marquez nawe no mudefenseur mwiza hanyuma rero ariko nanone Swiz ngo ubona we ngo aje sport turonya guseleba ko twoye tutanze umukinyi nyuma yo muzamwe twa Pacifique wakinye mu Magaju wagajya no muri Musanze bayasuye mu Magaju muri aje sport mu banyamakuru twoye gutanga umukinyi Swiz ngo Ariko briefing nawe arayizi briefing no gutsinda Rayon Sports briefing akanagira nyine mono kantu nyine ko kuba bushize yaranayigaritse akavuga ati rero ndi no muri espoir baranganyije bibiri kuri bibiri ku kibuga cya Kirusizi birasa naho muri no misi gatera nyine ari kugora muri murumba muri burusikeho kuri Yosefu twabonye n'amacenga menshi yirukanisha Yosefu ni umukinnyi wabuze hakina ku isi hose umwaka warushize nta kipe afite nta hakina akina mu kicuru mu mukipe ya gatatu ya Faraba kuva yava muri Rayon Sports niyihe nirata kuva yava muri Rayon Sports harantu yakinaga yazengurutse isi yose yabuzanakina kugaruka muri Rayon Sports ntabwo ari urukundo ibyo ngibyo rero Nta kintu biraza gutwara gorira kubera ko gorira mfitemo abana hari hagati badafite icyo kibazo badafite ikibazo cy'uburemere urumva ntabwo babwaye se n'ufite habe na mba ifaso habe na mba ifaso nawe nje na koko twataye nabonye niwe wari wambaye nomero 18 yakimye ahinduye ruguru aje ruguru hanyuma ziriya monte za serumogo zitagaruka azajya atera iriya monte ahita asangayo simeo igitego ni ugutera iriya monte oya nagaruka umwe gutwara simeo ari ku isoko abakiriya karibu muri gorira turashaka guhindura amateka kwanza y'imigurire ngo muramushakamo mirimo turashaka guhindura kwanza amateka y'imigurire y'abakinnyi bo mu Rwanda kuko mu Rwanda birakomeye cyane ubu ngubu standard bashyizeho ni $30 by'idolari ku muntu wa dani mwebwe muramushakamo mirongo ine ofe ni $10 ngo iki byavuye kuri mirongo ine byageze ofe ni $10 Neba yo tro. Ubara equipe yatanze yo ofa y'2040 kuri $10. Reka dukoreshe ikinyarwanda. Ibara rejected. Ubone $10 uri kuvuga. Kuberako abantu benshi nyine bibabwiye abasesenguzi b'imikino baraguseka nta nubwo babyumva nta nubwo babyemera ariko nyine igiye kirageze kugira ngo ayo mateka ahinduke. Niba wibuka igiye nakubwiraga ngo album yafata ku mavuta ni $1,000,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Igiye ba King James baraidamani bari bamaze imyaka 5 baselinga ariko fata ku mavuta. Nta muntu atemera. Gira icyo uvuga kuri uyu mugane bareyo baguciriye abafana burya bagira amagambo asa naho baremereye mbere yuko uvuga ndagira mbwira abanye buretse gato mbere yuko birajyana ihangane gato reka nihangane fata ku mavuta mubwire ko akana gakina gakubita papa ku bugabo bakanyuzaho akanyafu kagorira kagomba guhano buda buri muhungu wese avuka icyambere buri muhungu wese avuka ari umugabo Namurumuna wa musaza ubaho ikindi mbwira abafana ba Rayon Sports nuko nkumbuye amashyi yabo murabyibuka ko nabakubise ibitego bitatu bakankomera amashyi bakagushimira gorira kubera kubarusha no kubandagaza kwinjira meza iri joro rero bari buriske nabwo kongera guca mu nzira nk'iyo ngiyo
tugere kwinjira dusoza ubundi imatse mu mayi tugwe cyangwa rero abafana kugira ngo wumbe inyota nyine Rayon Sports Vitaro bayihaye miliyoni enye Rayon Sports yarareye isanga mu makipe yose ahari ikipe iritayari ariko nanone akavuga ngo reka dukureho kiriya gisaba cy'ukuntu ngo rira yatwandagaje katutesha igikombe cya shampiyona ariko noneho biraza kongera bibikaragireho so ibiciro byashyizweho na Rayon ni bitatu bitanu icumi na makumyabiri Hesu kongo kuduhorera saa 12 tureba gorira n'ikipe ya Rayon Sports ubwo ni match mu byukuri nko kufata yabivuze Rayon Sports bazakira kuri jone ya kabiri bagomba kwipima bakareba byibuze niba akufata ndumva ngiye mfite ubwoba yuko udashobora gutsinda Rayon Sports imikino ibiri ikurikiranya kuko harababaje pa ko bamubwira bibaye itatu uheruka wa championa ubonye icuti nubanza wa championa ngo ni itatu ese wateye no muri faze ari azibo bazonze hanyuma wenda ntabwo navana nabwiye ko natwe gorira turi muri pre-season dufite indi mikino itandukanye turaza kwerekeza mu gihugu cy'i Burundi natwe dufite imikino ibiri muri iyi weekend na Vitaro hari n'indi kipe bitari byaba confirmed ushobora gukina n'amakipe abiri cyangwa atatu tuzamara hafi iminsi ine kuri itanu i Burundi natwe twiteguye neza cyane asansano rero kuraje wakoze cyane ndabashimiye namwe Radio Rwanda kunyakira hanyuma uyu munsi dufite na surprise kubera ko ku kibuga turaza kumurika umufatanyabikorwa wacu mushyashya murakoze